ikibazo cy'abakoresha bamwe badahakaza abantu bafite ubumuga sigicya mu Rwanda. Hari abikorera batumva ko ufite ubumuga ashoboye. Mukamana Vumiria ni umukobwa w'inkumi wize ibijyanye no kudoda. Afite ubumuga bw'uruhu. Ariganira umunyamakuru wa Radio Flash FM na Flash TV ingorane yahuriye nazo mu kazi aho yakoreraga uruganda rw'abashoramari rukora imyenda. Uretse amasaha y'ikirenga ngo ubusanzwe ufite bene ubumuga ntabwo akunda kuba kuzuba cyane. Aravuga ko yakoreraga yamunanije kuko afite ubumuga. Aka kazi ngo yakamazeho ibyumweru bitatu kubera kumwiriza kuzuba karamunanira arataha. Ko kwirirwa gukoramo isuku, mbese habamo akazi kenshi gatandukanye. Ako nkanjye nyine kubera ubumuga bwanjye ntabwo mba nemerewe kujya ku mashini, kubera ko amaso yanjye ntabwo yabasha gushyira urudodo mu rushinge. Rero bikaba bituma ibyo ngizo aba ari imbogamizi nyinshi cyane. Nimba bari no kuguha akazi bituma icyizere bari bagufitiye nyine kigabanyuka. Nubwo ariko hari abakoresha bagora abantu bafite ubumuga iyo babahaye akazi, bamwe bagahitamo kukareka kubera kurengera ubuzima, si bose babyumva gutya. Uyu mwana w'umukobwa yitwa Rine, afite imyaka 22 yize gutunganya imisatsi. Mu buhamya bwa Rine, umukoresha we ngo yaramwakiriye amufata nk'abandi bakozi, ubu arakora kandi ngo afite inzozi zo kwikorera. Rine afite ubumuga bwo kutumva. Kibanza arankuta ariko nta kibazo kirimo, bimeze neza, abakiriya bamaze kumenyera neza. Kandi ariko jyewe namaze gukora akazi kenshi, kuko amafaranga atakora amafaranga akaba menshi. Amafaranga arabika kuri banki, namarangije ndatetereza, ndashaka nifunza kwikora isi yanjye, saro yanjye. Urugaga rw'imiryango w'abafite ubumuga baharanira kurwanya ubwandu bwa SIDA no kugira ubuzima bwiza, kuri uyu wa kane wamuritse ibyo gufasha bene aba binyuze mu mahugurwa no kubigisha abagezeho. Nubwo abakoresha bamwe bashyirwa mu majwi kudaha agaciro abantu bafite ubumuga mu kazi kabone n'aho baba barize. Mugenyi Steven, umukozi wa Minisiteri y'abakozi ba Leta n'umurimo w'ifutara wari muri kino gikorwa, yababajwe n'ubuhamya bwatanzwe. Ariko ngo bene aba bakoresha aho bazi bakwiye kubatangaho amakuru. Umuntu mwebwe muzajya mujyanira umuntu nk'uwo akanga kumwakira kandi ibyo kumubwira ko afite ubushobozi, mujye mubanza mumenye niba ari identifiye cyangwa hari ahantu abarizwa muri private sector. Ni ukuvuga ngo niba muzi vision za Leta y'u Rwanda irashaka ko private sector ikomera kugira ngo abe ariyo injini y'iterambere ry'igihugu, murabyumva? Rero mubanze mumenye uwo muntu ari muri private sector. Nimaze kumenya ko ari muri private sector, niyo ibibazo byose bizajya bikemukira. Niba mu muzi ukoreye Leta ashaka ko abantu bajya hamwe, iyo umuntu ari mu rugaga rw'abikorera n'abamukurikira bamenye uko bamukurikirana, bamenye aho mubaze. Rero mu by'ukuri ntabwo twifuza abantu badushaka gufasha abo bana, ntabwo twifuza abo bantu, ahubwo turagira ngo mumenye niba bari muri private sector. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango Francois Xavier Karangwa avuga ko iki kibazo abakoresha bakiganirijweho ndetse ngo bikinakomeje, ariko ngo uruhare rw'umubyeyi narwo rugomba kwitabwaho. Tujye tubasanga hariya ku buryo umubyeyi abona umwana we yiga, akabona igihe ataratangirira kwiga akamubona ariho yiga, akamubona n'ubuzima buhindutse, kugira ngo duhindure nk'imyumvire y'ababyeyi batangire noneho kumva ko nabo bafite ownership ku bijyanye n'imyigire y'abana babo. Guhugura abakoresha no kubaherekeza kugira ngo umukoresha yumve amenye ese umuntu ufite ubumuga akora ate, uburenganzira bwe ni ubuhe, kugira ngo noneho tugerageze no kubaherekeza kugira ngo bazabashe gushyira mu bikorwa uburyo bw'imikoreshereze cyangwa se uburyo bazafatanya no kugira ngo uriya mwana wabaye trend unafite ubumuga abashe gutanga umusaruro. Mu mushinga watangijwe ku munsi w'ejo mu cyiciro cya kabiri wiswe Employment Phase 2 uzatangizwa muri uyu mwaka ukarangira 2019, uzafasha abantu bafite ubumuga 300. Icyakora bitewe n'uko imiryango yabyaye abantu bafite ubumuga ikivugaho kubahisha, kuri ubu nta mibare ya nyayo igaragaza abantu babufite. Nitwa Alphonse Twahirwa, Flash TV, i Kigali.